Bihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Gasuku Media TV uno muhungu w'abanyarwanda Jessica zo mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore. Banyarwanda, banyarwanda kazi ndetse nabandi bantu bose bashobora kuba bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Muri aka kanya nshobora kuba ino video nyikoze ariko mbabaye cyane. Hari ikintu kimwe nshaka kubabwira uyu munsi nabashije kuba natekerezaho nange ubwanjye. Ndavuga ni ese kuki ababana boherezwa mu bihugu byo hanze cyangwa se abana bashobora kuba baragiriwe umugisha wo kugira ngo bajye hanze biga amashuri baminuze cyangwa se bazafashe famiye yabo n'indi miryango yabo yo ku ruhande. Niki gituma bagira hanze ntibige, niki gituma bagira hanze abandi ukajya kumva ngo baramurashe, abandi ngo baheza muri za gereza, abandi ngo abayeho gutya nk'umubarbari cyangwa se vagabond. Nahise mvuga nti reka uyu munsi nze nkora ino video ubwo ubabara babare unyanganyange nuri buhunda ribuze kunkunda cyane. Iyi video ndagira ngo ababyeyi bazayireba muzayirebe mwumve agahinda abandi babyeyi nabo bambwiye bafite kubera abana babo. Hari umubyeyi wanganirije uyu munsi arambwiye ati Jesu kwizo wa mipango njyewe ntago nigeze mvukira muri famiye ikize. Jesu kwizo wa mipango kubaho nari mbayeho nyine ku bwa burembe byo kuvuga ngo gushe inshuro kugira ngo bone amafaranga yo kugira ngo mpahire abana mpahire umuryango ndetse ngire n'utundi nasagura ku bwanjye. Nza kugirirwa amahirwe mbona uburyo bwo kujya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho nari mvuze ati noneho ubuzima bugiye guhinduka completely. Ariko siko byamugendekeye umubyeyi. Umubyeyi yambwiye ababaye amarira ari menshi, arambwira ati Jesu kwizo wa mipango ndababaye ndaremerewe. Numvise ikiniga kiramfata nange ubwanjye kugeza n'ubu ngubu ntago ndimo ndabasha kubyakira neza cyangwa se kubyumva. Byagenze bite rero? Yantekerereje uburyo yageze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ajyanye abana barindwi ariko ngo asigaranye abana bane. Nibasigaranye abandi batatu byagenze gute barashe babiri ahantu batuye mu gihugu muri Michigan muri leta ya Michigan barashe babiri ubwo babarasiki rero. Urumva abenshi mu rubyiruko iyo bageze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagira ngo bamaze kuba bariri wine abandi bakumva ko bamaze kuba ba DJ Khaled ba Derek n'ibiki byose badagahora mu mafilimi so bagahita bihutana nibigezweho batari bagira gute batari banagerageza no kumenyera ubuzima. Umuntu ntazi n'icyongereza aracyavuga icyongereza cya agara ariko agashaka kugenda ya pokese ejo nawe yagiye kujya kugerageza kujya kugura kabunda kuko muri Amerika imbunda kuyitunga umuntu wese ufite icyangombwa ID identification yemerewe kuba yatunga imbunda. So kubera ko yajyaga abona bariri wayindi bagendana utubunda na wayise agenda agiye kugura kabunda atangiye kujya agenda ahantu yari maranywera we n'abandi n'izindi mpunzi cyangwa se wenda n'abandi bashuti be b'abanyafurika hano bari bicaye bahise batangira kugira gute gukoroganamo gatoya undi na wayise yegura undi na warayeguye pa bararasanye. Umubyeyi yambwiye agahinda yahuye nako mu gihe kitarenze umwaka umwe akimara kugera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yajyanye abana bamwe muri high school barabyanga ntago bashaka kwiga abana b'abakobwa noneho iyo bageze hanze mwoka byaramo ugira ngo mu maguru yabo ahanga hariko riho mvuga ntago mvuze ku maguru ku binono ahanga hagurike ugira ngo harimo harabaryaryata bakaryaryatwa bimwe biteye ubwoba bakajya kugerageza ibyo bagerageza iyo bamaze kubigerageza bagendera ko urumva discipline nanone ni ikintu gishobora gutuma umuntu aramba cyangwa se wenda umuntu agira ubuzima buzira umuze. Abana cyangwa se urubyiruko rwinshi ruba hanze kubera ko ngo haba ngo freedom irenze ikenewe ugasanga umuntu yamaze ya freedom yamaze ntago ikiri freedom yamaze kuba libertinage mu rurimi rw'igifaransa habaho liberté none no liberté iyivuyeho hahita hazaho ngo icyo bita libertinage ugasanga nyine umwana sigategeka umubyeyi yagira ngo agiye gusakuza cyangwa se arabajije ngo fyo ndahamagara polisi umubyeyi agahita ziba mu nzu yishyura
umwana kandi atanamwishyurira iyo nzuri ibiki byose agahita agira gute agahita batinda guhamagarira police wibeshye bongera usakuza amanga urumva liberté iba yaramaze kuba libertinage twebwe tukibyiruka umubyeyi yaravugaga ugahita ucece kugatuza bikaze ariko bongera rwose aramuvugiramo bavugiramo umubyeyi we akamubwira ibyo ashaka niyatinze gato ahita amubwira ati ndaguhamagara police umubyeyi agaceceka ndagira ngo rero ngaruke kuri iki kintu urubyiruko niba ugiye hanze ugize ayo mahirwe yo kujya hanze ukaba ugifite imyaka mike hari imyaka none umuntu ageramo ukabona ko kwiga nyine bitagikunze hari n'igihe ugera mu ishuri ukabona ntago birimo urimo urabifata neza bitewe nuko wenda hari ibindi cyangwa se hari izindi nshingano umaze kugeramo so abandi burubyiruko wenda mushobora kuba muri murare bino video mwukabyarama mugerageze mwige utakwiga amashuri asanzwe ariko ugafata icyo bita specialization ni ya masomo y'amezi atatu ya masomo y'amezi atandatu ya masomo y'umwaka ariko ibaze kuba waravuye muri Afrika abantu bakavuga ati ye baba we umuryango wo kwa runaka niho hagiye kuboneka mono n'umwana w'umudokteri ubundi rwose twari tuzi ko nta mudokteri uzavuka ariko bakajya kumva bakumva ngo niho havuye mu murasta mu muryango wo kwa runaka niho havuye mu murasta kubera ko nyine wagezeyo uhitushyiraho ibintu by'ibirasta ushyiraho ibindi bintu by'ibinweri uhituhinduka iji nyine usigavuga agara disi agara dati urumva nyine ibibazo ababyeyi bafite so umubyeyi twaganiriye yambwiye ati abana be babahungu akimara kubageza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho ngaho muri Michigan ntago hashize amezi atatu bataraba barasta ubwo mbavuga ngo bahita basuka bagashyiraho direct ubundi kizakwereka ko umwana nyine byamaze gutangira kwanga ibyo bintu by'ibinweri by'ibiderede n'ibiki byose urumva ahantu umuntu yagakwiye gutekereza formule za shimi cyangwa se formule z'imibare n'ibiki byose haba haragiye ibyo bidirede ugatekereza uburyo bagomba kujya kubisuka kubisukura kugira ndasuza abantu mwese mufite ibidirede ntago mbikunda pe kandi rwose nushaka kubinyangire ko yakonda kunda abantu b'ibidirede kuko mbona ari indi sinye impolitesse pe kabisa ndabasuza ariko abantu mufite ibidirede ubwo murumva icyo mvuga koko ndabizi muri abantu bakuru ubaye utari umuntu mukuru cyangwa se ubaye utumva ibyo mvuze ubwo ni ukuvuga ngo nyine ubwenge bwajya hari ibyo bidirede aha twagiye ikindi kintu nkunda kubwira urubyiruko rugenzi rwanjye nkarubwira nti ibyo bihugu byo hanze abo bantu mwirirwana nabo ngo bushaka kwerekana ko ngo wamaze kuba ngo bublaka ngo wamaze kwerekana ko wowe utagenda n'abanyafrika baraciriritse ariko uzi kuba ubona abandi bantu baciriritse ariko aribo bizi neza ko ari wowe uciriritse birenze yaskibazo cyo noneho uwo mubyeyi yanambwiye ati gaso ubu ngubu yewe tuvugana ni ngiye ukora ngenyine mu nzu mu rugo ni ngiye ukora ngenyine n'udufaranga nakoreye abana baraza ngo ndashaka kujya ngo mu yindi state mwagira gute ngo nabwo kongera kikoramo akabaherere ngo none gaso ko umaze iminsi uri muravuga ku biganiro by'aba diaspora nkumva uri muraducyurira ngo ntago dushaka kwiteza imbere urago tuzatera imbere gute abana barimo baratunyunyuza amafaranga kandi bara hantu bashobora kuba bakora bakabona amafaranga ariko bakatunyunyuza urumva ni ibibazo cyane rwose iyo mbivuga mujye mwumva agahinda kabagahate so ino video rero papasiya nkunda gukora video nkana babwira ati impamvu nakoze ino video papasiya kwari ukugira ngo mbwire urubyiruko rujya hanze ntirukomeze amasomo urubyiruko rujya hanze ntirushake gusubira mu masomo mbabwira ni hanze ahangaha tubafata nk'ibigwari hanze ahangaha tubabona ko n'ubundi ari mwe mwananiye ababyeyi kuko nta mubyeyi wakubuza kujya ku ishuri umubyeyi yanakubwira ati ntuzagira ikintu mpereza ntuzagira ikintu ukora ariko ujya ku ishuri icyo cyo ni ikintu nzi ku babyeyi rwose iyo ugiye ku ishuri ibyo umwatsa byose yanabiguhereza bya mirenge n'ibiki byose ariko ukajya ku ishuri burya reka nze mbabwire aba diaspora benshi impamvu bafata nk'ibijiji cyangwa se indi mpamvu bafata nk'ibigoryi ni ukubera ko iyo uvuga waragiye ku ishuri ukavuga bita byumvikana kuko batumva runaka yasoma IQ ya runaka iri hejuru cyane iyo mvuga ngo IQ ni intensity capacity IQ ni capacity
intellectual capacity capacity intellectuelle byego cyangwa se wenda sizi ko nabivuga ariko IQ no nk'uburyo ni uburyo nyine bw'ubwenge umuntu ashobora kuba yagaragaza hanze muri virtuelle uburyo uvugamo uburyo ukoramo ibintu byawe uburyo ushobora kuba wi exprima mu bantu iyo niyo IQ muzumvu wo bita ngo profete mutabaza akunda kubikoresha cyane ngo IQ so niyo giyo rero babavuga ikindi rero cyakwabwira ni kigiki kuba ngora zino video ntimuzagire ngo jewe ngo nuko ndi perfect mpagaze neza ndi biki byose oya hari gihe impana shora kuba nahagaze neza ariko naje ndi mu nzira zo guhagarara neza meze neza nyine mukuntu ariko bitari neza cyane nkuko bitaba binameze neza ntago tubize ariko gusa mwoka byaramo izi video mujye muzireba muhite munafata n'umwanzuro kandi ibyo bintu bicike mubiveho eh hey, niko bimeze sawa.